Yampano yaciye bugufi asaba imbabazi Marina yari amaze iminsi yatsaho umuriro kubera indirimbo bakoranye ntibabashe kumvikana, ibyatumye isibwa kuri YouTube ku busabe bw'uyu muhanzikazi utarishimiye ko yasohotse ari amajwi gusa, kandi bari baravuganye ko bagomba gusohora n'amashusho n'amajwi byose icyarimwe. None ubu ngubu akaba Yampano yaje gusaba imbabazi kuko yamwatsagaho umuriro, yamuvugagaho amagambo atari meza. Ndagira ngo ushimire ni amakuru ya entertainment tugenda tuganira hirya no hino yagiye acicikana kuri za murandasi. Ndagira ngo ngushimire wowe umaze gukora subscribe, ndagira ngo ngushimire wowe wayikoze. Ibi byose ni wowe mbikorera, wowe ku wayikoze. Ndagira ngo kandi nawe ngushishikarize, niba utarayikora ndagira ngo uyikore kugira ngo tugendane. Rero turi kuganira kuri Marina na Yampano. Yampano ni umuhanzi ukizamuka ariko ukunda gushyamirana n'abandi bahanzi. Byatangiriye mu gitaramo cya The Ben ubwo yaperformingaga neza cyane, abantu bakamukunda cyane. Yampano yaje kwishyira hejuru, atangira kumva ko akaze, atangira gushyamirana bwa mbere, atangirana gushyamirana na Bruce Melody. None ubu ngubu ubu ari kuri Marina, yashyamiranye na Marina. Mu minsi ishize Yampano yasabye Marina ko bakorana indirimbo bise Urw'agahararo. Icyakora uyu muhanzi aza kuyisohora atayikoreye amashusho. Biraje kuba atarayikoreye amashusho, uyu muhanzikazi Marina byaje kumurakaza cyane ku buryo byahise asaba yuko bayisiba kuri YouTube. Nyuma yo gusibwa iyi ndirimbo, Yampano yararakaye, ndetse inshuro nyinshi yajya mu biganiro bigiye bitandukanye akikoma Marina. Byatumye uyu muhanzikazi nawe avayo akora inyandiko igaragaza ko ibyo agenda amuvugaho atari byo. Marina yagaragaje ko gusibisha indirimbo ya Yampano byatewe n'uko atubahirije ibyo baba barumvikanye, bityo agahamya ko mu rwego rwo kurengera iterambere ry'umwuga wa Marina yahisemo kuba yasibisha iyo ndirimbo kugira ngo umwuga we uba wasugira neza, kuko ibyo bari bavuganye ntabwo bari babikoze. Nyuma yo kubona ko Marina yarakaye akagira n'ibyo avuga ku bimaze iminsi bimuvugwaho, Yampano yahise aca bugufi asaba imbabazi Marina, ati: "Marina ni umuhanzikazi mwiza nkunda kandi nubaha, niyo mpamvu twanakoranye indirimbo nziza. Ibyabaye sinumvaga ko byagera aha, mbabarire mwamikazi. Ibaze twanganye, ntibyashoboka pe. Uyu mukobwa ni uw'igihugu kandi afite impano irenze pe. Mumutege amatwi kandi nanjye muntege amatwi, kuko turi abahanzi, nta kindi dushinzwe ni uguhereza abantu umuziki mwiza kandi usobanutse." Kandi ibi Yampano yabivugaga mu gihe indirimbo Urw'agahararo yakoranye na Marina yo yamaze gusibwa kuri YouTube. Icyakora wenda mu gihe baba babashije kumvikana neza bakaba bakongera bakayikora, bagasaba abashinzwe ibintu nka biriya bya YouTube bakaba bakongera bakayisubizaho bumvikanye, niho byagenda neza. Ariko ubu aka kanya iyi ndirimbo yavuyeho, Urw'agahararo. Yampano ni umuhanzi ukizamuka, ariko buri gihe aterana urusaku n'abahanzi. Sinzi niba byazarangira. Gusa ndagira ngo wowe nkushimire ni amakuru ya entertainment tugenda tuganira yo hirya no hino yagiye acicikana kuri za murandasi. Uru rubuga uri kunyumviraho ni Joshua TV Show, njyewe muri kumva ni Joshua. Ndagira ngo nkushimire wowe wakoze subscribe. Ni inkuru tugenda tuganira, twongeye kubonana mu zindi nkuru mu kanya. Ciao ciao.